icyizere n'igitereko cy'imibanire myiza kandi irambye igize ishingiro ry'imyumvire y'umutima itumanaho ryiza n'imibereho myiza y'ubufatanye. Gushyiraho no gukomeza kwizerana bisaba imbaraga n'ubwitange biturutse ku bakundana bombi. Muri ingingo turarebera hamwe inama z'ingirakamaro zo kubaka, kurera no gukomeza kwizerana mu bushuti, mbese kubaka urufatiro rukomeye rw'urukundo. Mbahe kaza muri sanga kuri M250 TV mu kiganiro Ruganze, aho tujya kurebera hamwe inama zo gushyiraho no gukomeza icyizere mu bushuti. Ngendi Marie Pierre w'ineza, mbahe ikaze. Ngize inama zo gushyiraho no gukomeza icyizere mu bushuti. Inama ya mbere ni ugushyikirana ku mugaragaro. Itumanaho ryiza ni rwo rufatiro rwo kwizerana. Funguka kandi ubinyangamugayo hamwe n'umukunzi wawe ku byiyumvo byawe, ibitekerezo byawe n'ibiguhangayikishije. Shishikariza umukunzi wawe kwisanzura mu kuvuga, adatinya ko hagira umucira urubanza. Kuganira byimbitse hagati y'abakundana bikuraho urujijo, bigashyira imbere ubwisanzure. Inama ya kabiri ni uguhozaho mu bikorwa byanyu. Icyizere hagati y'abakundana kigerwaho binyuze mu myitwarire ya buri munsi n'ibikorwa bihoraho. Menya neza ko amagambo yawe ahuye n'ibikorwa byawe. Niba usezeranye, ihatire kubahiriza amasezerano watanze. Guhoza mu bikorwa n'imyitwarire hagati y'abakundana bishimangira icyizere umukunzi wawe agufitiye. Inama ya gatatu, umwizerwa kandi wiringirwa. Erekana ubwitange cyangwa umuhate wawe bituma mugenzi wawe kwizera kandi akabona kuri uwo kwiringirwa. Kurikiza ibyo wiyemeje nk'inshingano zawe. Kwereka umukunzi wawe ko muri hafi, haba mu mubabaro cyangwa umunezero, bigira uruhare mu kukwizera no kugira umutekano mu mibanire yanyu. Inama ya kane ni ukoroherana. Kubaka icyizere bikubiyemo korohera umukunzi wawe. Sangiza umukunzi wawe inzozi n'impungenge ufite, unamusangize ku makenga umufitiye. Iyo abakundana bombi bagaragaje intege nke, bituma habaho amarangamutima yimbitse kandi bigateza imbere kwizerana no kumvikana. Inama ya gatanu ni ukutavogera ubuzima bwite bw'umukunzi wawe igihe adashaka kugira icyo abivugaho. Icyizere kigenda gitera imbere mu cyubahiro. Emera kandi ubahe ibyo umukunzi wawe akeneye wenyine. Irinda gutera imipaka ku giti cyawe, haba ku mubiri no mu marangamutima. Kubaha ubuzima bwite bw'umukunzi wawe byerekana ko umwizera kandi bigira uruhare mu bushuti bwiza. Ntugasubize urukundo rwawe n'umukunzi wawe inyuma wibanda ku byahise, ahubwo gerageza uharanire ko imbere hanyu hazaba heza. Mbibutse ko yari M250 TV, ikiganiro ni Ruganze. Turi kurebera hamwe inama zo gushyiraho no gukomeza icyizere mu bushuti. Inama ya gatandatu ni ugusaba imbabazi no kubabarira. Byanze bikunze, amakosa azabaho mu mubano wawe n'umukunzi wawe. Amakosa mukorerana mu rukundo ntiyatuma mucana umubano, ahubwo guca bugufi muri ayo makosa byongera ibuye kuri iyo nyubako y'urukundo rwanyu. Fata inshingano ku bikorwa byawe, usabe imbabazi ubikuye ku mutima kandi werekane ko wiyemeje guhinduka. Gira ubushobozi bwo kubabarira mu gihe umukunzi wawe agusabye imbabazi. Kubabarira ni igikoresho gikomeye mu kubaka no gukomeza kwizerana hagati y'abakundana. Inama ya karindwi ni ugushyiraho umurongo ntarengwa w'ibyo mwemerewe gukora kandi muhuriyeho. Sobanura neza umurongo wawe ntarengwa kandi ubahe umukunzi wawe mu mibanire yanyu. Muganire ku mbibi z'umuntu ku giti cye, ibiteganyijwe, munaganire uko muzabigenza igihe hagize uwica amasezerano. Gusobanukirwa no gukurikiza iyo mirongo ntarengwa bishimangira kumva umutekano no kwizerana hagati y'abakundana. Inama ya munani, garagaza ko ufitiye impuhwe umukunzi wawe. Kubabarana n'umukunzi wawe igihe yahuye n'ibimubabaza ni ubushobozi bwo kumva no gusangira ibyiyumvo by'umukunzi wawe. Umva neza umukunzi wawe witonze, wemeza amarangamutima ye kandi ugerageze kubona ibintu uko abibona.
kugaragaza impuhwe bitera guhuza amarangamutima kandi byubaka icyizere. Kwereka umukunzi wawe ko umufitiye impuhwe bituma kwizera ntabe yagira icyo guhisha, kuko akwizera cyane kandi akabona ko wishyira mu mwanya we ukabasha kumva akababaro ke. Inama ya cyenda ni ugufatira hamwe ibyemezo. Shyira umukunzi wawe mu bikorwa byo gufata ibyemezo, cyane cyane byabagiraho ingaruka mwembi. Gufatanya gufata ibyemezo byubaka imyumvire y'ubufatanye kandi bishimangira icyizere. Menya neza ko umukunzi wawe afite agaciro mu gikorwa cyo gufata ibyemezo. Inama ya cumi nayo tugiye gusorezaho muri iki kiganiro ni ugufatanya kwishimira ibyagezweho. Kwishimira ibyo buri wese yagezeho, byaba binini cyangwa ibito, ni ingirakamaro mu rukundo rwanyu. Mu gusangira ibyo mugenzi wawe yagezeho umutera inkunga. Kwizihiriza hamwe ibyo mwagezeho bishimangira ubumwe bwo kwizerana no kubahana. Icyizere ntago cyubakwa mu ijoro rimwe, ni inzira ikomeza isaba imbaraga, ubwitange n'icyifuzo nyacyo cyo guhuza. Mu gihe winjije izi nama mu mibanire yawe n'umukunzi wawe, ushobora gushyiraho urufatiro rukomeye rwo kwizerana no gushyiraho abantu n'ibintu bibari hafi bishobora gushimangira urukundo rwawe n'umukunzi wawe, ndetse bikanabateza imbere. Ibuka ko kwizerana ari ikintu gikomeye cy'imibanire iyo ari yo yose isaba kwitabwaho. Nibise ko yari M250 TV, ikiganiro ni Ruganze. Niba wagikunze kora like. Ntiwibagirwe kandi subscribe niba utarayikora, kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu aribwo tukibishyiraho. Ibi mwabikusanyirijwe na Mpire Jean Claude, njibagejejeho ndi Marie Pierre Winez. Ndabakunda cyane, ntahutaha.